twinjire mu muryango w'impuhwe z'Imana twambagire tugana altari ntagatifu ikimenyetso cy'urugendo rugana Imana ibyishimo bihoraho maze dukorane no kwemera n'urukundo bishyitse.
impuhwe z'Imana, nimucyo dusingiza Imana n'indirimbo ya Gloria isingiza Imana no n'abantu ku isi bakagira amahoro. Imana nisingizwe mu ijuru,
Imana yacu umenya abakwiringiye uwo mutari kumwe nta mbaraga nta n'ubutunganagira turakwinginze kongerere impuhwe zawe utuyobore dukoreshe neza ibyiza bihita maze bidufashe kwibanda ku bizahoraho iteka kubwa Yezu Kristo umwana wawe n'umwami wacu Imana mu bana ugategekana mu murwaro mutagatifu ukubiyobora bisimburana iteka. Ibyo tugiye kumva mu isomo rya mbere, nimugaburire abantu barye. Mu gihe cy'inzara Elisha umuhanuzi yagaburiye abashonji. Imana irabimushimira bituma barya barahaga ndetse barasigaza. Isomo ryo mu gitabo cya kabiri cy'Abami. Muri iyo minsi mu gihugu hose hari harateye inzara, nuko haza umuntu aturutse i Beharisharisha azanira Elisha umuntu w'Imana ibiryo byo kumuganura. Byari imigati 20 y'ifu y'ingano n'umufuka umwe wuzuye ingano zigisarurwa. Elisha aravuga ati nimugaburire abantu barye. Umugaragu we aramusubiza ati nashobora nte kugaburira abantu 100? Aramusubiza ati bagaburire barye, kuko Uhoraho avuze ngo bazarya kandi basigaze. Umugaragu agaburira abantu bararya kandi baranabisigaza nk'uko Uhoraho yari yabivuze. Iryo ni ijambo ry'Imana.
isomo rya kabiri. Nimwihatire kugumana umutima umwe ubahuza mu mahoro. Pawulo aratwingingira gukora ibikwiye n'ubutore twahamagariwe, ari bwo bumwe bwazanwe na Roho Mutagatifu umwe muri Kristo. Isomo ryo mu ibaruwa Mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyefezi. Bavandimwe, ubu rero ngewe uri ku ngoyi inzira Nyagasani, ndabinginga ngo mugenze mu buryo bukwiranye n'ubutore bwanyu. Nimubane mu rukundo, murangwa n'ubwiyoroshye, n'ituze, n'ubwiyumanganye, mwihanganirane muri byose, kandi mwihatire kugumana umutima umwe ubahuza mu mahoro. Nk'uko umubiri ari umwe na roho ikaba umwe na roho akaba umwe, ni nako mwahamagariwe gusangira ukwizera kumwe. Nyagasani ni umwe, ukwemera ni kumwe, batisimu ni imwe, n'Imana ni imwe, iyo mubyeyi wa bose, usumba bose, agakorera muri bose kandi agatura muri bose. Iryo ni ijambo ry'Imana.
muri icyo gihe yesu ajya hakurya y'inyanja ya galileya ariyo tiberiya. Abantu benshi baramukurikira bitewe n'uko babonaga ibimenyetso yerekanaga akiza abarwayi. Nuko yesu aterera umusozi, ageze mu mpinga aricara ari kumwe n'abigishwa be. Ubwo Pasika, umunsi mukuru w'Abayahudi, yari yegereje. Yesu arambura amaso abona cya kivunge cy'abantu kije kimugana. Niko kubaza Filipo ati, turagura he imigati yo kugaburira bariya bantu? Ibyo yabimubwiye amwinja kuko yari azi icyo ari bukore. Filipo aramusubiza ati, n'uwagura imigati y'amadenari 200 umuntu ntiyabonaho na kanzinya. Umwe mu bigishwa be witwaga Andereya, mwene nyina wa Simoni Petero, aramubwira ati, hano hari agahungu gafite imigati 5 y'ingano za bushoki n'amafi 2, ariko se byamarira icyo abantu bangana batya? Yesu ati, nimwicaze abantu. Aho hantu hari ibyatsi byinshi. Nuko baricara, abagabo bari nk'ibihumbi 5. Maze Yesu afata imigati, arashimira, ayigaburira abari bicaye aho, abaha n'ifi uko bazishakaga. Bamaze guhaga, Yesu abwira abigishwa be ati, nimurundarunde ibimanyu bisigaye, ntihagire ibipfa ubusa. Babishyira hamwe, maze buzuza inkangara 12 z'ibimanyu kuri ya migati 5 y'ingano za bushoki byashigajwe n'abari bariye. Abo bantu babonye ikimenyetso Yesu amaze gukora baravuga bati, koko ni ukuri, uyu ni wa muhanuzi ugomba kuza mu isi. Yesu rero amenya ko bagiye kuza kumujyana ku mbaraga bakamwimika, arongera guhungira ku musozi ari wenyine. Iyo ari ivanjiri ntagatifu. Abavandimwe, kuri iki cyumweru cya 17 gisanzwe umwaka B, dufite ibintu bibiri by'ingenzi twizihiza byahuriranye, ariko kandi bikaba bifitanye isano. Kimwe kidufasha kuzirikana ikindi. Ni umunsi nyir'ubutungane Papa Francisco yagize umunsi mpuzamahanga w'abasheshe akanguhe, abasaza n'abakecuru, abanyantege nke bakuze. Icya kabiri ni uko twaje gufungura umuryango w'impuhwe z'Imana hano i Kabuga kwa Yesu Nyirimpuhwe, mu rwego rwo guhimbaza yubile y'impurirane y'imyaka 2025 yo gucungurwa kwa bene muntu n'imyaka 125 ivanjiri imaze igeze mu Rwanda. Ari igikorwa cyabugenewe cy'umwaka wa yubile cyo gufungura umuryango w'impuhwe, kuko yubile ari umwaka w'impuhwe z'Imana. Ni mpamvu rero
kiliziya nkuru ku isi ya Petero Mutagatifu i Roma muri Vatikani, nyir'ubutungane Papa umwaka wa Yubile afungura umuryango w'impuhwe z'Imana, umuryango wa Yubile. Nyir'ubutungane Papa Francisco rero akaba natwe yaraduhaye ububasha bwo gukingura umuryango w'impuhwe muri za diyosezi ku isi, kugira ngo abantu, ntabwo ari bose bashobora kugera i Roma, kugira ngo abakristu mu bice binyuranye mu madiyosezi ku isi bashobore nabo kugira uruhare, bashobore kuzirikana no kwinjira mu muryango w'impuhwe, umuryango wa Yubile. Nuko nguko rero natwe hano i Kabuga muri aka karere k'Icyongerabusho, zone pastorale ya Masaka, hano ariho twahisemo nk'ahantu hasanzwe n'ubundi habera ingendo nyobokamana no kwiyambaza impuhwe z'Imana. Ni muri urwo rwego twaje uyu munsi gufungura umuryango w'impuhwe, aho abakristu bakora ingendo nyobokamana bakanyura mu muryango w'impuhwe bakaronka impuhwe z'Imana z'umwaka wa Yubile, bakaronka indulgensiya zishyitse. Nyagasani agira ati mube abanyampuhwe nk'uko so wo mu ijuru ari umunyampuhwe, ati kandi mugire impuhwe namwe muzazigirirwa. Kuzirikana no kwita ku basheshe akanguhe, abantu bakuze bafite intege nke, natwe bitwibutsa kugirira impuhwe abanyantege nke ku mubiri ndetse na roho. Mu iki gitambo cy'Ukarisitiya hari abagabuzi b'ingoboka tuza guha ububasha, tuzirikana cyane cyane abarwayi, abantu bakuze batagishobora kuza kenshi mu makoraniro, kugira ngo bajye bashobora kubagemurira Ukarisitiya ntagatifu. Ni rero bidufasha, binatwibutsa kuzirikana abanyantege nke ku mubiri ndetse no kuri roho. Niyo mpamvu rero ibyo bintu ko ari bibiri, umuryango w'impuhwe z'Imana dufasha kuzirikana impuhwe z'Imana itugirira, natwe ikadutuma kuba abanyampuhwe kuri roho no ku mubiri, kuko umuntu ari umwe, byose byuzuzanya umubiri na roho. Tukabijyanirana no kuzirikana no kugirira impuhwe abasheshe akanguhe. Insanganyamatsiko y'uyu mwaka nyir'ubutungane Papa mu butumwa twoherereje agira ati ntunyibagirwe ngeze mu zabukuru ngo untererane